Mwiraneza nshuti bene data bakurikirana Menyavuba TV, guhera umunsi tugiye kuzajya tubagezaho ikiganiro cyitwa Twahawe Ubugingo Buhoraho. Mbese muri make bisobanura ngo Imana yaduhaye agakiza bivuye ku mwana wayo, Umwami wacu Yesu Kristo, wahambwe ku musaraba kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Uyu munsi tugiye gutangira n'ijambo ry'Imana, ijambo ry'umunsi ryitwa Yesu umukiza wacu niwe muremyi wa byose. Ijambo turisanga Abakorosayo igice cya mbere guhera ku murongo wa 14 kugeza ku wa 23. Yesu niwe waducunguye amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu, ni nawe shusho ry'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe. Ariko ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, niwe waremye byose, kandi rero niwe byaremewe. Yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe. Niwe mutwe w'umubiri, niwe torero, kandi niwe tangi. Ni imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. Kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Kandi imaze kuzanisha amahoro amaraso yo ku musaraba we, imwiyungisha n'ibintu byose ari byo ku isi cyangwa ari byo mwe. Namwe abari baratandukanijwe n'Imana kera, mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo muri abera n'abaziranenge mutagawa. Niba muguma mu byo twizera, mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega, kandi mutimugwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise bwabwirijwe mu baremwe bose bari munsi y'ijuru. Ariko njye Pawulo nahindukiye umubwiriza wako. Iri jambo ry'Imana ni ijambo ry'ukuri kandi ry'ubugingo budukiza kugira ngo kuko twitwe abana b'Imana. Nk'uko tubisoma hano, Yesu ko ari umukiza wacu, akaba ari nawe muremyi wa byose, n'uwo waducungurije amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Donc Yesu aza mu isi yaje afite misiyo yo kutubatura, yo kutuvana ku byaha, ariko bikabaho ari uko yatanze umubiri we ku musaraba kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo niwe mfura mu byaremwe byose. Amajije kutwitangira ku musaraba, Yesu aba umwami, Yesu aba umwami w'abizera, abifura mu byaremwe byose kugira ngo kuko muri icyo gihe cya kera Yesu atari yaza, hariho kuvuga ngo abantu bagenderaga ku mategeko ariko badafite ukwizera gusobanutse cyangwa se kwizera kumvikana. Ariko Yesu amajije gupfa, amajije guhanga ku musaraba, biba bihagije iteka ryose. Niyo mpamvu hano bavuga ngo ku murongo wa 14, kuko muri we arimo byose byaremewe. Ariko ibyo mu ijuru cyangwa ibyo ku isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Donc Yesu amajije gupfa, niho ibyaremewe byose byabonekeye muri iryo zina ariryo Mwami wacu. Intebe n'ubwami n'ubushobozi bwose bihita bihabwa we, kuko yarakoze umurimo w'Imana, kandi wari umurimo Imana yaramutumye kugira ngo umuntu wese wizera Imana yizere iryo zina, yizeye ku bw'amaraso n'umubiri bya Yesu Kristo byatanzwe ku musaraba kugira ngo duhabwe ubugingo buhoraho. Niho Yesu ahabwa ubutware bwose bwo mu isi no mu ijuru kugira ngo iryo zina ryubahe mu isi no mu ijuru. Niwe wabiremye byose, kandi rero niwe byaremewe.
ni ukuvuga Yesu, Yesu niwe tangiriro, ni nawe herezo, niwe jambo, ni nawe herezo, niwe jambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo niho byaremewe, ni naho bya niho wabiremye byose, ni nawe wabiremewe. Yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe, niwe mutwe w'umubiri we, kandi niwe tangiriro, ni imfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abe uwa mbere uhebuje byose. No kuzura kwayo kose kuba muri we. Imana imaze kuzanisha amaraso yo ku musaraba we, imwiyungisha n'ibintu byose. Yesu amajije gutanga umubiri we n'amaraso ku musaraba, ye niho twiyungiye n'Imana, kuko Imana mbere na mbere Imana ivuma isi twari tumeze nk'abatawe. Ariko Yesu amajije kuza, tumera nk'aho twiyunze n'Imana bigendeye ku bw'igikorwa yari akoze bwo gutanga umubiri we n'amaraso, tuba duhawe ubugingo buraho, tutuma twongera kwitwa abana b'Imana. Ahumanutse gatoya, namwe abari baratandukanijwe n'Imana kera, mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no kubw'imirimo mibi, none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we. Bivuga yuko Yesu yataza, ntabwo twari kwiyunga n'Imana. Imana twayiyunze kubera kubw'umubiri n'amaraso by'Umwami Yesu Kristo, tuba twongeye kwitwa abana b'Imana. None iyo umanutse ku murongo wa 23, niba mu byo twizera mwubatswe neza ku rufatiro, niba twarababariwe imbere y'Imana, tukababarirwa kubw'amaraso y'umubiri wa Yesu Kristo, tukaguma mu byo kwizera Umwami Yesu Kristo, ni ukuvuga ngo turi ku rufatiro rutanyeganyirwa, ntabwo tunyeganyezwa, kuko uwadufashe, uwatwitangiye ni umuntu ukomeye cyane, kandi uwamwizeye wese ntabwo ajya kurwa n'isoni. Niyo mpamvu nta kunyeganyega kongera kubaho, nta gutinya kongera kubaho. Donko ubaho wizeye yuko ufite ubugingo buhoraho. Utanyeganyirwa kandi mutimurwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise. Aha mwumve neza cyane, ngo niba muguma mu byo twizera mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega, kandi mutimurwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise, babwirijwe mu baremwe bose bari munsi y'ijuru. Ni ukuvuga ngo iri jambo ry'Imana cyangwa se ubutumwa bw'Umwami Yesu Kristo, ntabwo bivuga ngo ni umuyuda cyangwa se ni umugeri cyangwa ni umunyafurika ukwiriye kuryumva. Ni ukuvuga ngo umuntu wese waremwe kuri iyi si munsi y'ijuru, wumvishije ubutumwa akabwizera, yahawe agakiza k'ubugingo buhoraho. Rero abakristo bavandimwe, iri jambo ni ryo kwizera kandi ni ry'ukuri, kuko iyo umajije kwizera hari icyo wunguka mu buryo bw'umwuka, utangira kubaho nk'umuntu ufite ubugingo buhoraho kubera kubw'amaraso n'Umwami wacu Yesu Kristo. So murakoze. Yari Menya Vuba TV, iki kiganiro kizagicaho buri cyumweru, kandi ndabasabira kandi ndifuza yuko twazabana mu bugingo buhoraho, tukazajya twungurana ibitekerezo bitandukanye mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Ariko Imana nibishaka tuzongera tubona n'icyumweru gitaha. Yari Menya Vuba TV.